Uretse kuba ubu bushakashatsi bwashyizwe hagaragara na Komisiyo y'Igihugu y'uburenganzira bwa muntu bugaragaza ko hari abaturage bacyangirizwa ibyabo bikabagiraho ingaruka mu mibereho yabo. Ibi bihamywa na bamwe mu baturage bo hirya no hino mu gihugu, nkaha bumvikanaga bavuga ko batinze kwishyurwa ibyabo byangijwe mu bikorwa byo kwimura abaturage mu nyungu rusange. Abataza kutwishyura kandi tubona igihe cy'imvura cyegereje, tukaba tubona inzoka zizatugwira kandi twajya ku amafaranga bamara kuyasinyira bakakubwira ngo babahe nimero ya konte bazayashyireho. Nimero ya konte twarazitanze, turazifotoza, turazibaha, ariko twategereje amafaranga y'ubutaka bwacu batwaye twarayabuze. Uretse kuba kandi bivugwa n'aba baturage, binashimangirwa na Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu mu bushakashatsi bakoreye mu turere tugera kuri 15 tw'igihugu harebwa uburenganzira bwa muntu mu kwimura abaturage mu nyungu rusange. Iyi komisiyo yasanze kuba hari abaturage babariwe bagatinda kwishyurwa bibagiraho ingaruka mu mibereho y'abaturage, kuko umuturage aba adafite ubushobozi bwo kwishyura ubuvuzi n'ibindi. Madamu Mukasine Marie Claire ayobora iyi komisiyo n'ibyagarukaho. Komisiyo rero isanga kutubahiriza uburenganzira bwo guhabwa indishyi ikwiye mu gihe gikwiye bigira ingaruka ku mibereho myiza y'abaturage, kuko baba barakuwe mu mitungo yabo cyangwa bayirimo ariko batemerewe kugira ibikorwa by'igihe kirekire bakora, bigatuma hari ababura ubushobozi bwo kwishyura ibyangombwa nkenerwa birimo nk'uburezi, ubuvuzi, ifunguro n'ibindi. Komisiyo yasanze bamwe mu baturage babariwe ariko bakaba batari bishyurwa bafite imbogamizi zo gusana amazu yabo kuko batemerewe kuyasana. Ibi rero bigatuma hari ababa mu mazu atujuje iby'ibanze ku miturire iboneye. Iyi komisiyo ivuga ko nibura ariko kandi iki kibazo kigenda gifatirwa umuturambye, kuko maginga ya mu baturage bagera ku 337 babajijwe, 54 n'ibice bibiri muri bo bahawe ingurane ikwiye mu gihe cyagenwe, ariko kandi 16% ngo bahawe indishyi mu gihe kirenze iminsi 120 igenwa n'itegeko, naho 29% bo barabariwe ariko ntibabona indishyi. Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu ivuga ko ikorana n'inzego bireba, bityo ko ibibazo nk'ibi iyo bigaragajwe bikemuka nta kabuza. Peter Crevanize y'Imana, Isango Star.